no kubasuhuza mwese no kubifuriza ikaze muri diyosezi yacu ya Ruhengeri nifashishije ijambo ry'Imana rigira riti ineza y'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri umutagatifu bihorane namwe mwese. Muri iki gihe Kiliziya Gatulika mu Rwanda iri guhimbaza yubire y'impurirane y'imyaka 2025 y'icungwa rya bene muntu n'imyaka 2025 inkuru nziza y'agakiza imaze igeze mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, umuryango w'Imana uri muri diyosezi ya Ruhengeri wishimiye kwakira ibihuriro rya 21 by'urubyiruko ku rwego rw'igihugu. Nk'uko mubizi, kuri iki cyumweru tariki ya 25 z'uku kwezi, mu gusoza iri huriro murabizi, tuzahimbaza yubire y'impurirane y'urubyiruko rwego rw'igihugu. Bakristo, bavandimwe ba paroisse cathedrale ya Ruhengeri, turabashimira uburyo mwakiriye neza iyi gahunda, mukaba muhagarariye neza diyosezi ya Ruhengeri mu kwakira iri huriro ridasanzwe kubera ko ari ihuriro ryo mwaka wa yubire. Bakristo ba paroisse cathedrale ya Ruhengeri turabashimye. Rubyiruko, bana bacu dukunda, guhimbaza yubire ni igihe cyo gusubiza amaso inyuma tukazirikana ibyiza Imana itugirira mu mibereho yacu, maze tukayishimira duhimbawe. Mbese nk'uko mwatangiye neza iri huriro muhimbawe, muhimbaza Imana. Ni igihe kandi cyo kurushaho gutera intambwe ijya mbere mu rugendo rwacu rwo kwitagatifuza, turangamiye Yesu Kristo we soko y'amizero, ubuvandimwe n'amahoro, nk'uko insanganyamatsiko y'iyubire ibidusaba. Iri huriro ry'urubyiruko ni umwanya mwiza wo kurushaho gucengerwa n'ijambo ry'Imana no kurushaho kumva agaciro k'amasakaramentu mu buzima bwacu bwa Gikristo. Ni umwanya mwiza wo kurushaho gucengerwa nuko Imana iduhamagarira kuba batagatifu, kuba beza, tukarushaho guhamya ubuvandimwe no kurushaho kubushimangira mu gukora ubutumwa buri wese mu rwego arimo, ariko twese duha ubuzima icyerekezo nyacyo, byose tukabijyana na gahunda z'isengesho, gushyikirana n'Imana, ndetse harimo no kwidagadura nk'abavandimwe. Kwakirwa mu miryango ni uburyo bwiza bwo gushimangira isano isumbi y'amaraso dukesha abatisimu, akaba ari n'umwanya mwiza wo kubaka ubuvandimwe burenga imipaka y'amoko, uturere, ibara ry'uruhu, indesho n'ibindi bitanya abantu. Koko rero twese turi abana b'Imana muri Kristo, tukaba bavandimwe.
bana bacu dukunda rero gahunda zose zateguwe ziraganisha mu kubafasha kwakira amahoro ya Kristo kwishimira amizero dufite muri Yesu no kwimakaza ubuvandimwe iyi minsi rero yihuriro no guhimbaza ibire y'urubyiruko izababere iminsi ingabire n'imigisha mu gusoza rero ndagira ngo rubyiruko mbabwire icyo mbifuriza ndabifuriza kwakiza yombi iby'Imana izabagenera byose muri rihuriro no guhimbaza yubire bikaba mu rwego rwa rusange ariko na buri muntu ku giti cye akagira gatambwe atera aganaho Imana mwifuza ndabifuriza mwese gushora imizi muri Kristo kurushaho gucengerwa n'inkuru nziza y'umukiro Yesu Kristo yatuzaniye twitagatifuza kandi duhanira kugera ku iterambere rya muntu wuzuye mbaragije mwese Bikira Maria umwamikazi wa Fatima waragijwe diyoseze yacu ya Ruhengeri.